Ibanga Rikomeye, episode ya 5. Ndagira ngo nkwibutse ukore subscribe kuri Gubwa Neza TV kugira ngo udufilime nk'utu ngutu buri kamanyu kose kaje ujye ubasha kuyibona. Ibi ni ibyambutse, ubwo ni previously, dore uko byari byagenze. Ntabwo biba byoroshye, ubuzima burakomeye mu ikaritsiye. Dore abajyama ukuntu baba batambuka, buretse ubuzima bwarakomeye, akazi karabuze. Muri ino minsi isigaye numva ngo leta irahiga abana ngo bajye ku ishuri. Sasa rero dore uko byagenze, ntabwo byoroshye. Kumbi yewe, reka dukomeze. Kora subscribe kuri Gubwa Neza TV. Dore ngo barabagwa gitumo, mama we, ye baba we injira sha, arabacitse cyangwa reka turebe. Mama we, dore ngo barabagwaho. Twarigenje, akazi karabuze, ariko aka ngaka kagiye kuba indyankurye, aka kagiye kuba indyankurye. Arabifatiye pole. Wema hasi we, avuga indimi zose nizo mu ijoro arazivuga pole. We nicyo cyegereje hano mwese hasi we mwashurujwe. Ninde wabohereje? Muramu wawe wewe yaramubaze. Ariko se kwa pima ari gupimayo, buretse mfasha hano nkwereke pole. Nta ikintu ajya agira boss. Ninde baba? Umva ndagushyira ku ikinjiro. Pole arahanga afite abanzi benshi, burya gukira si ibintu ukeretse ko ari na byiza. Izina yanze kurivuga, intumwa barayifashe, ibyo yarikoze si ibyina. Dore ahantu umugabo akandagira we, ahantu akandagira muri nida, ahantu batangira ibyangombwa niho ari gukandagira gusa. Kurikira urebe babafashe, batanga raporo. Bari batumye ngo baze bafate pole. Pole nawe burya gufatwa ntabwo ari ibintu by'inaha ngaha, urabanza ukiga ukora umukoro, wenda apima nutavugisha ukuri, urumva kubatuza mu mitungo y'iwanyu. Sasa pole arazira imitungo y'iwabo. Wewe umushanje jya ku ruhande hariya, babafashe miri. Niwe nigeze no kwica umugore, nigeze kujya kumwica umugore. Dore sasa gukira burya uba ufite n'abanzi benshi. Pole yishe umuntu kubera imitungo, ariko reba aho bigiye kumugera, batangiye kuzaza bamutumaho n'abantu. Ntabwo ari ibintu biri inaha. We urabivuga cyangwa isasu rikora iki? Ririca. Ntizirica. Musubireyo mubabwire ko nabatesheje. Umva, musubireyo mubabwire ko nabatesheje, cyangwa se ugenda unekera uriya musore, uhita ugenda unanekeyo. Dore sasa pole ni umunyabwenge, buriya kwiga ni ibintu byiza, kandi no kwambara neza burya ni ibintu byiza. Abapampa bashubijeyo kugira ngo bajye kumunekera. Aya bamenye ninde ugambana. Urumva nzaza nohereza agafaranga. Turabyumva rwose databuja, turabyumva, turi abapampe bawe, turi abapampe bawe kweri. Kapara yarirutse na mugenzi we hariya. Nahita nsubira ku ishuri. Nakubwiye muri ino minsi leta isigaye ihiga abantu bitwa ngo ni abanyeshuri, isigaye ihiga abantu bitwa ngo ni abanyeshuri, basigaye bakora utuzi dutandukanye. Hano pole ari aha ngaha, umva ni uguhora twiteguye sha wa mpampe. Urumva ntabwo biba byoroshye, aho nkize ngeze hano utagira ngo nahanyuze byoroshye. Urumva ibanga ryose ry'urugo ngira ngo urabizi. Sasa umupampe hano byose arabizi. Ntacyo pole ahisha umupampe. Sasa tuvuye tugaruka ahangaha, mwibuke dutangira uyu mugabo yabazaga nyina, harya turanyura hariya tugaruke hano cyangwa birari. Arakuze ariko mu rugo aracyavuga mama, ntabwo biba byoroshye. Ikizakwereka ko Kigali yanyunyuje abantu. Dore ukuntu abameze mwana, werega uri umuci wanjye yo mwana ko gungaho kabisa, ariko ntunyanduze corona. Kora subscribe kuri Gubwa Neza TV, ibindi byose uzabibaza ino TV, ino channel niho ibintu byiza biba biri, uyigane kandi ukore na share nibiba na ngombwa. Sasa uyu mugabo ahangaha bavugaga man, yewe yatangiye no kuhapinga kandi ntago hafite data, ngo ni mu bintu bya data nukuri yarashize. Niki mama atekereza ubundi? Buriya mama atekereza iki koko? Abona ngeze hano koko nta kintu nimariye, ariko man umusatsi urenda kunshiraho, ngiye kuzana taci ku mutwe kuko arabona nzagezaho koko. Yarashize. Ye baba we, ntabwo bizoroha kabisa mani. Ageze hano yewe we. Ye mama mwiza nkunda yifata nk'umupamba. Sister mumeze mute? Ni amapisi. I was missing you. Nari nanagukumbuye, akumbura mushiki we nkandi buri muntu koko. Nuko bizatangira kwangirika mu mitwe y'abantu ngo nari ngukumbuye sister, I was missing you sister. Unanirwa no kwiyitaho. Ariko se bro wananiwe kwita icara ntacyo uramenya umukobwa mwiza. Wambwiye impamvu uri hano se? Mama wambwiye impamvu uri hano. Banza mama atemere kuba ari hano. Nta gaciro afite. Ariko n'ahandi hose. Mama yataye ikuzo. Mwana wanjye nta kuzo nataye, regura umwana wanjye narakubyaye. Uri sinkubeshya. Ariko niba utazi impamvu. Umva mama. Icara kibondo, ibyo bintu nagiye mbinyuramo igihe kinini. Look at me. Look at me. Ndeba ukuntu usa. No, look at me. Icyongereza ni cya kindi cyo mu majyaruguru. Look at me. Ntabwo nakwicara mu nzu y'umukafiri. Inzu ni umuntu utemera Imana. Yewe na nayicaramo mere. Respect for yourself. Umva nyubaha. Bagushaka aho papa yagusanze. Kandi inzu bayihawe na Pole. Inzu bayihawe na Pole. Ariko mama arashaka kuyibategekamwo. I'm tired. Genda arambiwe. Akaruri k'iwacu. Ikibabaje kandi nuko Pole yabahaye ino nzu, uyu nguyu akaba yanga kuhaba, arabona ari uguti kuzo. Peace sister, peace ndagiye. Sister we barakuyobeje mwana. Aramutuka. Yewe. Ariko si ubundi mami, ubu ngubu tuzahora tubaza bino bintu kujya. Iki ni ikibazo gikomeye cyane. Mama yabahishe umubyeyi, abana bakomeje kuba kugira icyo kibazo gikomeye. Njye narababwiye urupfu rwa so ntimuzongere kurumbaza. Umva mwabana mwe, narababwiye urupfu rwa so ngiye ntimuzongere kurumbaza. Sinumva impamvu ibihe byose muhora muvuga urupfu rwa papa papa. No, igihe cye cyaragize, yaragiye. Mukomeze ubuzima busanzwe. Ahangaha rwose mama impamvu akomeje guhisha urupfu rw'umugabo we ntago ndabimenya. Ni ibintu muzakurikirana muri episode y'ubutaha. Gusa nukora subscribe kuri Gubwa Neza TV ugakora na share n'abandi bakabibona, ni ibintu byiza cyane uzamenya. Hano mushiki w'umuntu dore ngo ararakara. No mami, no. Ntabwo nanjye ntazabyemera igihe uhereye wanga kutubwira. Waratubeshye mama, uraduhisha. Ntabwo ushobora kubyemera. Tubwize ukuri, ibyo tubwira uburi kutwesikoroka. Mama ni umwesikoro. So nzavuga iki koko? Niki gituma batumva? Abana batumva koko baranshakaho iki? Sasa ababyeyi, hari igihe ababyeyi baba barabaye abaninja kera, ariko uko bagenda bakura kubera kubyara bakagenda bahinduka bwa buninja bwa kera bakiri abakobwa, Arimo arabisubiza. Bugenda bubagaruka niyo baba baraburetse. Sasa ikibazo kiri ni kuki akomeje guhisha abana be papa ho yagiye. Uyu mubyeyi arashaka iki? Meze neza nta kibazo rwose. Abakiriya turi kubabona. Sasa tugaruke kuri ruhande, Poli yegeranyije abapampe be bari mu nama y'abakozi be. Ubu ni ukujya kuzana amabuye y'agaciro barebe n'isoko ukuntu rihagaze, raporo zo ziramuzira. Aha ni byiza cyane. Ariko shaka kugira umubose nka Poli, urabona ukuntu atutahe mu maso. Do wongeye hanze gatoya. Umva ugiye hanze sha mupampe we, ibi ntago bikwemerera kubyumva. Rero hari ikintu nari mbahamagariye kugira ngo tuganire. Yarabahamagaye. Muri iyo minsi bamwe mwarabimenye ko mushiki wanjye bamushimuse. Disi Poli mushiki we baramushimuse, kandi umubose nk'uyu nguyu kumushimutura umuntu mu migabane y'akazi iragabanuka. Yagiye mu nama hanze ntawe uhari. Ubu benshi bazi ko ari mu nama. Uhagarariye kampani mu gihe ntahari na manager adahari niwe uyifite mu biganza. Ndagira ngo ubyigeho, ari ariya mabuye aturuka za Gikagati, ari ariya mabuye. Mu gihe sasa manager adahari ari hanze, ni mwe mugiye kwisigarira mu biganza. Ibyo tuyohereza yose nta kibazo, umpe raporo umunsi ku wundi. Mwebwe uko tuzatwohereza amabuye y'agaciro mujye mu raporo. Ya mabuye ya Kikagati hari ikibazo yigeze agira? Aya mabuye ya Kikagati arakaza raporo. Twasanze ari amabuye meza arobanuye ku isoko, amabuye yari ameze neza pe, mwari mwayarobanuye mwakoze umuti. Ntago mbabeshya boss, ntago mbabeshya pe. Wazigejeje aho nari nakubwiye muri ya kampani ya wa mukobwa dukundana akora. Sasa kuri ruhande kuri baba Pole we aba afite kampani nyinshi agomba kureberera, ari na kampani y'umukobwa bakundana, aho naho agomba kwaka raporo. Ibintu bimeze bien boss, bimeze bien. Ni ukuvuga nk'abazahirwa uno munsi bimeze biko bien, biko bien. Ntabwo nshaka ko abakozi bamenya ko mushiki wanjye yashimuswe. Sasa kumenya yuko mushiki w'umubosi yashimuswe, nakubwiye mu isoko ry'imigabane ibintu biragenda bikagabanyuka, ntabwo biba byoroshye. Mwese ntabwo mba mbahamagaye mu rugo, ntabwo mba nananiwe. Urabona ko mba nabahamagariye ku kazi, ntawe n'umwe mba naziye mu rugo iwe. Ibi ni ukugira ngo ibintu bijye bibibanga. Mushiki wanjye, ibya mushiki wanjye bigume ari ibya mushiki wanjye, ntihazagire n'undi ubimenya. Biba ari ibanga rikomeye, ari naho filime bayite ngo ni ibanga rikomeye, ni ibanga rikomeye ritagomba kubinywa na wose. Sasa rero bapampe beza mwe mwitahiye, kuko hari n'abandi bashyitsi ngiye kwakira. Pole we aguma yakira abantu benshi cyane, ni umuboss. Arangije ajya kureba uko imigabane yihagaze. Buriya aba boss uzacunge nanjye, ubu nuko mba ndi kuruhuka mu gakeya, ndabanza nkakomeza nkareba no ku migabane ukuntu ibintu byifashe. Mba sha mupampe mwiza, mbekire ino mashini, mbekire ino mashini. Pole ntabwo yoroshye, afite inshingano nyinshi zimureba, afite inshingano nyinshi zimureba. Ikibazo kiri ni mushiki wanjye azava he, azamubona ate? Tuvuye tugaruke kuri ruhande. Sasa tuvuye tugaruke kuri ruhande. Buriya kuba umubosi si ibintu, uba ufite abantu bakwifuza ari benshi. Hano kumbe ari undi muntu ushaka kuzamwigarurira. Nzakora ibishoboka byose. Ubu koko nzazikina gute koko kugira ngo nzazikina gute kugira ngo mwigarurire? Ese uriya nzanyura he koko? Yarisize kamukorogo kamuguye neza, akayobeke arabona ariko agiye kwicisha Pole. Ariko ibintu ntabwo byoroshye, Pole afite undi yikundira, we namushingiye na kampani. Kumenya ko ibintu biba bitoroshye. Pole disi uko ari ahangaha ni ikibazo gikomeye. Buriya wumva mvuga nk'abanyamurenge, ujya umenya yuko ibibazo biba byakomeye. Ni ikibazo kiba gikomeye ni ukuri. Fosuwa nkavuga nk'abagande. Ya bizagenda gute koko? Wanzaniye amazi yo kunywa se? Ye mupampe we, wanzaniye amazi yo kunywa ko numva icyaka kinyishe kubera gutekereza cyane. Imigabane ngaha abapampe, ngaha mushike wanjye afite byinshi yikoreye. Kumbi dore mubyara wa bosi Paulin afite ibigeragezo. Diana mwambariye kugira ngo amukubite hasi. Paul ati yewe wewe, buriya tufite imbaraga nkeya shawe, by'akanya gato ushobora no kwibagirwa yuko ufite sheri. Aza guhanagura ibidahare, ariko bose buriya agenda bemera ntimukanywera ahantu hari umwanda. Sasa buriya umukobwa yatangiye kuvuga, ubundi yatangiye dore ukuntu yamwambariye kabyaro toka satani. Reka mvuge nk'abasilamu, auzu billahi minash shaitani rajim. Ntabwo byoroshye, dore atangiye kumira ubusa pole, kandi amazi aruzuye ikirahuri. Yewe we, ndasenga n'ubu dore yamu tu satani we, twaraziwe n'ukuri kw'Imana, sinkubeshye. Ariko aho ubona buriya ibintu biba bya yego ko poli biranze, ariko icyampa ifoto ya sheri yinjiye hano nkabona iyo foto pole yabyakira ati mbariga buriya mubyara wanjye uriya kandi n'ababyara barabyana, ariko buriya nuko bahindurijwe iyo byanze, iyo yashatse kugukubita hasi ntibakigusha, ahubwo basigaye bakubita hasi. Uyu nguyu we ashobora kuba ananyura muri za purize, si ukubura gusa imyotsi ntakiburiramo, yaranamusige hakomana we banancumura kabisa. Ariko nta kibazo, ariko nubwo wancumuza we nakwemera nkajya nikuzimu, ariko ibintu bigacamwo nawe undebere. Sinzi niba naka imbere yakambaye, ariko mana sawa. Yewe we Allah urarema kabisa. Mbega yenyine kuko mu nzu ninanirwe. Uyu nguyu arankubita hasi pe. Umusheri wanjye nyanga oya, gahunda nari mfite yo kwihorera igatuma uyu w'imishinga irimwo arabona uyu mukobwa atazamworohera. Reka ninywere ku mazi ku munsi ukurikira. Dore ku munsi ukurikira ukuntu byagenze. Ninde bari kumwe kuri ino nshuro? Reka turebe. Bose ni inzobe. Reka tumurebe mu maso. Ashobora kuba ari wa wundi yashingiye kampani. Niwe. Ariko shani nakweja ureke wa wundi wahindaga gukubita hasi pole. Nikeja nikapuchuyi mama. Wankuriyeho be. Ako merci urakoze. Yambara neza n'umwana wo mu bantu. Dore mama. Ureke wa wundi yenze gukaranga agakaranga ubutamamesa byose bikanga pora kanga kaharenga. Yanze araharenga. Gusa nkomeze kukwibutsa iyi filime niba ushaka kuyireba uyisanga kuri YouTube, ukandikamwo Gubwa Neza TV, ugahita ukora subscribe, warangije ukanasharinga kugira ngo ufatanye n'abandi bibyiza ndi kubakorera. Ni ibintu byiza cyane. Abakundanye urabona ukuntu baba bameze. Ariko mana ngewe buriya kampani nagushingiye. Dore umugabo uzi ko pole iyo ari kumwe n'uyu mukobwa yibagirwa iby'imigabane ye, akibagirwa abakozi niba bamwiba, ariko undebere ntago nabyemera nona. Pole yaraguye ku ngingo, oya ntago nabyemera nona, I can't do it, ntago nabikora. Ariko mana yanjye we uje ntunganiriye. Maze umukobwa yagira icyo agushakaho ahindura ijwi. Niba yavuga gutya ngo mwiriwe, iyo agiye kuvuga ngo mwiriwe ariko uje buriya murimwo, naguhindurira gutya jya umenya ko yagukubise hasi. Numwitaba ukambwira ngo ye mwiriwe, nawe akumva urabuje mwiriwe, menya ko yagukubise hasi numwikiriza. Disi dore ukuntu amwagaza. Pole abayicira bwiko neza. Yabaye inshirabwiko, nizo nka z'iwacu twajyaga dutunga, warayagazaga ikaguha umukamo wose wifuza. Pole nawe bamwagaje arenda kuba inshirabwiko. Ngabo akora hejuru kesha ako mana, ariko nawe urambeshya. Kumbi Pole ariko umva rimwe bwa rimwe mbabarira uze mu cyumba nkwereke akantu naguhishiye. Ndabazi Pole rero ashaka kugusha ku ngingo, ariko umukobwa yamubereye ibamba. Ejo bundi bari bamukubise hasi, arashaka kureba niba nawe yakubita hasi. Ngaho reka tujye kureba. Buriya umukobwa uzakubwira uzakira muri saro akamubwira ngo reka tuganire, aravuga ngo se waje twaganira mu cyumba, yamenya ko byarangiye n'uryaguye. Disi Poli, Imana izamfashe ntazakomeze gutereta wa wundi, kuko uyu nguyu yaramubiriye. Ni n'abarebare barareshya. Nyuma y'iminsi 5 habaye iki? Duheruka agiye mu cyumba agiye kureba akantu. Dore nyuma y'iminsi 5 après 5 jours hari uhamagaye. Pole kumbe ni wahamagaye, ariko si umukundwa. Ese umwitabe cyangwa mwihorere? Yego shani. Ubwo kukubwira ngo ndi busy, umva hinduye ijwi. Uri mu rugo? Nyine ndi home, nyine simbukoze. Hano hafi. Nari ndi mu ikaritsiye. Nari mvuye ku ifamu. Nyine mvuye kureba ifamu. Uri mu rugo nkagusuhuza. Nambaga nashaka nkanza nkakureba. Ntacyo nyine nuko ndi mu nzu ndyamye nako ndahawe. Nahageze ndi hafi hano. Nahageze. Pole yaje avuye ku ifamu kubara inkazi. Avuye ku ifamu kubara inkazi. Akase umugabo aranshaka wiki. Yesu we. Akamwenyu karaje. Uri umukobwa nimuhura sha, niba ushaka kumenya umukobwa mwiza, muhure avuye mu buriri. Muhure yanyagiwe cyangwa avuye muri douche, niwe uzamenya umukobwa mwiza. Hari akabosi bosi, icyamamare kiraje. Ariko pe mwemera kubiyambi. Ariko sha Pole ni umukire, reba inzu yatanze hano. Iyi nyibonye nagukunda nanjye nakwambarira ijipo. My dear sweetie. Ariko sha sweetie yambara neza, arabyutse ariko ukuntu aba yambaye neza. Uko nagira ngo ngusuhuze. Nyine naringejeje hano kugira ngo uge agapisi. Nyine kwekireke ko nari ngukumbuye nanjye. Nakubwiye no guhindura amajwi. Abantu babiri bakundana buryo uzasanga bahindura amajwi iyo baganira. Iyo baganira bahindura amajwi. Ega jya inkoraho, ariko njya nibaza umuhungu adakoze ku mukobwa ntibaganira. Ni ikibazo gikomeye. Akenshi ariko barambwiye abashakashatsi, barambwiye ngo buriya ngo abashaka gutimbura hasi nta kindi kiba kimugenza. Natanyura nk'umwana. Asibo nta kintu uri busige. Kuvugishije. Nyine yagira ngo amubaze uko ejo bundi nyuma y'iminsi 5 yashize. Ese uriya byaragushimishije? Mva naremeye buriya sinkubeshye. Icyamamare kiraha. Yewe baza barakubise bakapaupa. Rero buriya. None none se ubutaha nyine niba hari icyo wifuza, urabona nyine ni ibintu biba byoroshye. Batangiye no kuganira ku by'umuryango, ariko mana Pole arafite umutwaro afite hano ntacyo ubaye. Asigaye kujya muri majerwa akawudeduana. Sasa yaramubajeho merari ayeganye nk'umujana akomana emva narafashe Pole dore ngo arahita yiyemera narafashe pe. Wibutsa ko ari gukora subscribe kuri Gubwa Neza TV, ugakora na share kugira ngo utu dufilime utubone ku bwinshi. Dore mama wundi wabaye umuninja kera, ariko bitangiye kumugaruka. Wadusuye? Ese mwadusuye? Ariko man, yambi be. Buri niwumva umuntu akubwiye be ntukagenge ngo aragukunda. Meze neza. Turaho. Nyine yaraciye baravuga ngo nyine yarari mu ikaritsiye aravuga ngo ntiyaturengaho atadusuje. Uwo ni umuco mwaratojwe reka mwana wanjye. Kudusuhuza ukamenya amakuru. Ukanamenya uko twaramutse nuko twiriwe buriya. Rero mama uganira na chéri wawe, ndibaza ko mwaba mukumburanye. Nyine ni mwe muganira, mama yabahaye rugari. Ubundi aba mama nk'aba ni beza. Kumbe hano uko mukecuru amubwira ngo babe baganira na chéri, yarasohotse ndagira ngo ukurikire urebe filime. Bariho biganira disi na chéri. Kumbe Mary yo mushenze sha kanze mwereke ko zambarwa. Yajyaga yambara ikabutura, yajyaga yambaye ipataro, kanze mwambike ikabutura. Uranyumva neza? Muri kunyumva? Halo, haroye. Wa mukwe wanjye ari hano. Umukwe yahasesekaye hano. Noneho kizima. Asigaye afite n'agasuzuguro. Umunsi nabonye yaje nta na bodyguard yazanye. Uzi ko nta murenzi yazanye. Agisohoka hano. Mumufate sha. Hanyuma mumushyire hahandi mwashyize mushiki we. Yego. Kombe uyu mugore ni nawe washimutishije mushiki we. Abavandimwe bose arinda kubashimuta. Icyo ndashaka mumufate, nta bindi kandi nkeneye. Kandi nta yindi discussion nkeneye, nta bindi biganiro byanyu namwe nkeneye. Ndabishyura. Mukecuru aragambanye. Afite arabizi ko umukwe we akundana n'umukobwa we, ariko ndebere. Ese mukecuru uyu nguyu wenda gufata bano bana akabafunga, ese umugabo we byaba byaragenze gute? Uyu mukecuru ko atari shyashya buriya. Ntabwo ari shyashya. Nakubwira ngo kora subscribe kuri Gubwa Neza TV unakore share. Mukecuru duragambaniye pole. Ibintu bitari byiza. Okay. Ego arangije asubirayo. Yesu we. Kumbi pole yitahiye asezeye sweet we. Ubwo tuzasubira pe. Sawa pe. Yakomana amusize amacangwe mu kanwa. Akomana yaragiye pole agisohoka. Mukanya bamuguye igitumo. Nkakubwira ngo uzakurikira ikindi gice gikurikira, kandi ikindi cya kabiri kora subscribe kuri Gubwa Neza TV, hanyuma ukore share kuri TV, unasangire n'abandi utu dufilime twiza cyane. All right, bye bye.